nyuma yayo twajyaga gukorera brevet no kuvuga ngo ikimenyetso cy'uko uri umusirikari nyawe waba uri mu ngabo waba uri muri gendarmerie. Brevet commando muri Vogue. Brevet commando. Yes, commando. Gushira ubwo ubundi nanakubwire ko ari ngiyewe uyu munsi binkundi musirikari wese kugeza kuri iyi segonda tuvugiraho uwitwa umusirikari yagombye kuba umukomando. Kurira ibiti no kugenda ku migozi mu kirere. Bashyiraga imigozi ku biti? Yes. Ukagenda nk'igihe kingana cyo ngubwo? Nduvya no ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bisanzwe nibyo twabayemo kandi byaberaga ku mugaragaro. Byo ntabwo ari ibanga ry'akazi menye cyangwa ntabwo ari ibanga ry'igihugu menye kuko sinshobora kumena ibanga ry'igihugu. Yes, reka tubashimire kandi tubasuhuze tuyifuriza amahoro y'Imana kubayemera n'abatayemera ariko namwe mubeshejweho nayo sibyo wasoma. Nibyo rwose. Reka twakira Asumani ubushize twaraganiriye tujyana ikiganiro kinini cyane, ikiganiro yarimo avuga ku karengane yagiriwe kamuhaye inspiration yo gushinga ikinyamakuru Rugari newspaper na rugari.net. Asumani numwe mu banyamakuru bamaze imyaka 21 ariko uyu munsi none akaba amaze n'indi myaka 16 ayoboye ikinyamakuru rugari.net ari nacyo kinyamakuru kiwe nk'umuntu wagishinze. Ikinyamakuru kikaba cyaraje rubwo nawe yavuga ati narenganywe narafunzwe niswe ibyo ntari byo bimpa nanjye kuba ngomba gukora ikinyamakuru gifite umurongo wo kurenganura abandi. Asumani nongeye gukwakira kuri kamera ya Bwiza TV ndetse no ku kinyamakuru bwiza.com. Murakoze cyane Bwiza TV na bwiza.com. Abantu babonye ikiganiro cyawe badusabye ko noneho wavuga ubuzima bwawe amateka yawe mu buryo burambuye. Ubushize twagiye tuvuga twirukanka nkubaza twihuta ariko bavuga ati ariko Asumani aduhaye ubuhamya kuva ku buzima bwe wenda ari mutoya kugeza akuze kugeza uyu munsi ashinze ikinyamakuru Rugari. Wenda turaza no gushyira agakegeshwa ko kuganira ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'itangazamakuru mu Rwanda tubihuze n'uburenganzira bwa muntu. Uri itangazamakuru tafite uburenganzira bwa muntu ntibabuhari ariko itangazamakuru rifite uburenganzira bwo gukora n'uburenganzira bwa muntu buryo babuhari kuko riba ribereye ijisho abaturage. Asumani rero umwanya n'uwawe mu kubwira abakunzi bawe abakunzi ba Bwiza TV abakunzi ba rugari.net ubuzima bwawe ubuhamya bwawe kuko babonye ko ushobora kubafasha. Umpaye Rugari? Nguhaye Rugari rwose n'undi usanzwe ufite Rugari. Akoze cyane Bwiza TV. Asumani niyo nambaza ni umunyarwanda utavangiye nkuko n'ubushize nari nabivuze. Umunyarwanda udahambaye cyane ariko uw'umwimerere ufite imyaka myinshi wavukiye muri uru Rwanda abigitambambuga abingimbi abo munyeshuri ajya mu ishuri nubwo atize kaminuza atagize amahirwe yo kwiga kaminuza ariko agera ku ntera yo gukura nk'abandi banyarwanda anyura mu buzima butandukanye. Ukira aho ngaho wize amashuri angahe Asuma? Amashuri ni amashuri. Wize amashuri ayo nize yose ya secondaire wize ibijyanye n'iki muri secondaire? Nize ibijyanye ni ko ari byinshi se ko ari byinshi ntacyo bitwaye buriya nabyo ni byiza ashaka kuvuga ati yes ni byinshi uko numbaza ibyo nize muri secondaire cyangwa ibyo nize mu mashuri uraza no kugeraho umbaza ngo ibyo wize mu gisirikare ni ibiki. Ibyo nta nubwo ari nabyo byangombwa. Icyangombwa nuko ibyo nize byamfashije mu buzima mu rugendo rw'ubuzima bwanjye kugeza kuri uyu munota
nanyuze mu buzima butandukanye, nari nkubwiye ngo narakuze nk'abandi banyarwanda bose, nyura muri za etape z'ubuzima zitandukanye kugeza uyu munsi. Asumani yavukiye hehe, yarerewe hehe? Asumani niyo nambaza, yavukiye mu mudugudu wa Buhurura mu kagari ka Bugarama mu murenge wa Kayenzi, ubu ni mu karere ka Kamonyi, mu cyahoze ari komine Kayenzi, perefegitura ya Gitarama. Asumani yanyuze mu bintu byinshi cyane. Asumani uyu nguyu murimo kuganira, ariko bidateye ubwoba, nyamara bidafite aho bitandukaniye n'amateka yaranze iki gihugu. Narakuze abandi bose, nkomeza urugendo rw'ubuzima kugeza hagati mu kigero cyo gukura, ntagiye muri byinshi kugira ngo hatazagira n'abandi bazabimbaza cyangwa nawe ukaza kubimbaza. Nyuma y'amashuri, nyuma y'ubuzima busanzwe no kwirwanaho, nagiye mu gisirikare. Ku myaka ingahe? Ku myaka 24 rwose. Nagiye mu gisirikare. Ni gute watekereje kujya mu gisirikare? Wenda gute byavuye ha biturutse aha? Nari umusportif, nakinaga umupira w'amaguru. Nakinnye muri ekipe ya segiteri Kayenzi aho mvuka, mu cyari segiteri Kayenzi, ubu ni umurenge wa Kayenzi. Segiteri nakinnye muri segiteri Bugarama, nari nibeshyeho gatoya. Segiteri Bugarama ni imwe mu masegiteri, mu byara amasegiteri yaragize komine Kayenzi. Biza kugeraho nzamuka nkina football cyangwa umupira w'amaguru ku rwego rw'icyari komine Kayenzi. Naho havuye kujya mu gisirikare, kuko na mu sportif. Gisirikare nkijyamo mu 1985. Ni wowe watekereje kukijyamo cyangwa hari abandi bantu bakubwiye bati tujyemo? J'ai été inspiré. Wagize inspiration? Uwari burugumestre wa komine Kayenzi, nkunda nubwo ashobora kuba atakiriho, ariko ndamuha agaciro, ndamwemera Mujyambere Mathias. Umunsi umwe nari nyuze kuri komine ngiye muri entraînement, mu myitozo ya football ku kibuga twakoreraga imyitozo cy'umupira cya aho biti Nyamata. Nsanga hari urubyiruko rwinshi, abasore, inkumi, muri kiriya gihe uko bashyiraga abantu mu gisirikare, uko barokiritaga abantu bashaka kujya mu gisirikare. Ntabyo nari nzi yewe. Ambonye nk'umuntu wari unzi, nk'uwari umuyobozi wa komine cyangwa wari burugumestre wa komine, kandi nge nari nigiriye muri entraînement mu myitozo y'umupira w'amaguru. Arambaza ati ese wigeze wiyandikisha mu gisirikare? Ndamubwira ntabyo nari nzi. Ambwira ati jya kwiyandikisha. Tegera ndiyandikisha. Mu magambo make ndiyandikisha, mpita nkora ikizamini birampira. Ugikorera aho ngaho? Aho ikizamini cyo kugira ngo ujye mu gisirikare cyari cyari ikizamini kimeze gute? Cyari ikizamini cyo kwandika na physique, kwirukanka. Bakareba ko uri umusore cyangwa uri inkumi, ufite imbaraga. Cyo gihe twirukankaga ibirometero 17. 17 wabitsinda bakavuga ati bakakuvivura rwose. Hakazakurikiraho ikizamini cy'urwego rwa perefegitura,
cyo cyabaga kimeze gute? cyo byari bitandukanye. Wageraga kuri prefecture ubwo ni Igitarama, reka nteye intambwe tugere Igitarama. hakoraga ibizamini bibiri. Icyaba abakoraga bashaka kujya mu ngabo mu basirikari basanzwe, n'icyakorwaga ku bashaka kujya muri gendarmerie. Numva 45 hariho gendarmerie, hariho n'armée. Nje rero nakoze ikizamini cyo kujya muri gendarmerie. Uko nabyiyumvagamo, nabikundaga rwose. Uko nashaka kwiga igipolisi cy'ubu. Cyangwa gendarmerie icyo gihe, ariko nakundaga gendarmerie. Amahirwe rero uretse ko nanabyiyumvagamo, numvaga ndi bugitsinde rwose. Kubera iki wiyumvaga ko ushobora kugitsinda? Nashakaga rwose, nakundaga gendarmerie. Niki cyagusunikaga? Nuko nashakaga kumva najya nakora akazi ko kumva ibibazo by'abaturage. Gukora kugenza icyaha, ko nabyirutse nanga icyaha, nabyirutse nanga ikibi, nabyirutse nanga akarengane. Nkavuga nti binkundiye nagenza icyaha, nakiranura abantu, nakora iperereza ku muntu warenganyije undi, narenganura uwarenganye. Byarampiriye koko, mbona n'amanota meza cyane, nuko nemerewe kujya muri gendarmerie. Etape ya kabiri rero, icyo gihe igisirikari cyinjiriraga hamwe, twese tukajya mu kigo cya Gako gufata amasomo yibanze y'igisirikare. Tukora amasomo, icyo gihe twakoze amasomo y'amezi 9. Amezi 9. Ubwo ukabura yarangije neza. Nyuma yayo twajyaga gukorera brevet, no kuvuga ngo ikimenyetso cy'uko uri umusirikari nyawe, waba uri mu ngabo, waba uri muri gendarmerie. Brevet commando muri Vogue. Brevet commando. Yes, commando. Hanyuma wenda utarajya aho ngaho kugira ngo bashaka kumbaza ngo commando bisobanura iki? Bisobanurire. Izina commando risobanura mu Gifaransa corde, ni imigozi. Imigozi, gukara imigozi mu kirere. Imigozi. Corde ubwo ni imigozi. Marche, marche ni ukugenda n'amaguru ibirometero byinshi cyane, ugenda n'amaguru utirukanka. Miringi, miringi ni Icyongereza, ariko mu Gifaransa ni box, guterana amakofe. Ukarwana rwose, ukajya hariya ukarwana n'umuntu umuvandimwe wawe, ariko mu rwego rw'akazi ukamukubita, ukamutera ingumi cyangwa akagutera ingumi kugira ngo akazi gakorwe, ariko mukandikirwa ko akazi mugakoze. Navuze marche, miringi. Aérienne ni ukugenda mu migozi mu kirere, mu migozi mu kirere. Natation ni ukoga. Iryo somo twarikoreraga mu Kivu. Mukoga mu Kivu? Ariko hari ibiteganyijwe kugomba gukora, ukabisoza bakakwandikira. Orientation ni ukuvuga ngo barakujyanye, bagushyize mu modoka, baragiye, haba nijoro haba ku manywa, ariko bakaza kugusiga ahantu nijoro, bakakubwira bati wowe wirwaneho, niba uri Nyamirambo kandi utahazi, uzagere Gikomero cyangwa i Rwamagana aho waturutse, kandi wenda bagusize Nyagatare. Niko bimeze. Iyo niyo orientation, niyo ibirimo icyo bita commando. Yes, nibyo ngibyo.
uvuga ngo buriya iriya migozi mu Bigogwe ibyo tujya twumva mu Bigogwe rura rutare wararwuriye cyane rwose. asoma tuvuge wenda winjije umuntu muri rura rutare umuntu yarwurira gutya hari abavuga ngo abantu barapfaga abandi bakakomereka abandi bakavunika byabaga bimeze bite mwahagurukaga mugiye gukora riya somo eta majoro y'ingabo hari inyandiko mvugo yakozwe yuko hari abashoboraga gupfa maximum bari abantu 40 ariko ntibivuga ko ababaga bagiye bose bapfaga oya bajyagayo bakaza bose ariko niba hari uwahanuka kuri ya rutare bikarangira akaba bamupeveye nuko amategeko nuko gahunda zari zimeze muri kiriya gihe nuko amategeko yateganyaga kimwe nuko ubu ngubu udashobora kuvuga ngo ntabwo ndi bujye mu myitozo ya gisirikari kugira ngo ntavunika haba kajuriti nukuvuga ngo buriya biba byanditswe niba wiyemeje kujya mu gisirikare wiyemeje kujya ku rugamba nyine urabyiyemeje haravamo ibintu bitatu urakomereka urapfa cyangwa uragaruka amahoro nuko igisirikare gikora wowe rero nkawe Asumani wowe uri muri icyo gihe ukurikije uko wari umeze mu wari urimo nihe ku buryo umuntu ashobora kuvuga ati Asumani ati mbese ufashe nka filime yawe icyo gihe ubwo hari nko muhiye mwaka Asumani 1985 1985 1985 ariko nibwo ninjiye mu gisirikare mu kwezi kwa munani ariko mu Bigogwe nkorera brevet y'abakomando hari mu kwezi ngira ngo kwa gatatu kwezi kwa gatatu 1986 nibwo wakoze amasomo ya gikomando nkomereza mu masomo ya gipolisi masomo ya gipolisi ubundi nka rwa rutare ugereranyije wenda benshi turunyiraho turureba rufite nka metero zingahe ntabwo nzibuka ariko ni rurerure waruguriye nk'igihe kingana cya Asumani no minota 40 hagati ya 40 na 50 uko byasabaga kugenda gahoro ucunga ubuzima bwawe ariko unagamije kuzuza intego y'isomo urimo ukagera hejuru kugira ngo bakwandikire kubera iki se waruguriraga ubundi rwafashaga iki mu buzima ubundi nk'umusirikare rwafashaga gushira ubwoba no kubukuramo ubwoba yego ubundi nicyo mu ijambo rimwe nicyo kuba umukomando bivuga gushira ubwoba ubundi nanakubwire ko ari ngewe uyu munsi binkundiye umusirikare wese kugeza kuri iyi segonda tuvugiraho uwitwa umusirikare yagombye kuba ari umukomando nibyo rwose abo umupolisi abo umusirikare usanzwe yagombye kuba afite brevet commando yagombye kuba yarakoze imyitozo ya gikomando impamvu mbivuze ntabwo mpamya ko imyitozo ya gikomando yakozwe cyangwa uyu munsi ikorwa n'abantu bose bifasha iki ubundi se mu buzima bw'igisirikare bituma ushira ubwoba kugira ngo waba uri umupolisi ku muhanda muri patrouille mu irondo sibyo n'izindi nshingano za gipolisi sibyo yego ubu uri umuntu uhagaze kigabo ubwo ab'igitsina gore ntabwo mbashyize ku ruhande kuko hari n'abakomando b'abagore natwe mu gihe cyacu ab'igitsina gore bakoreraga izo brevet ariko zari zitandukanye n'izacu zari zitandukanye n'iz'ab'igitsina gabo hari izabo bakoraga kubera bijyanye imyitozo bakoraga ntabwo ariyo twebwe nk'abasore twakoraga mwe mwakora imyitozo ikateye hari brevet A commando hari na brevet B commando brevet B rero yari ab'igitsina gore ariko utaza kumva ngo bari abagore
babaga ari abakobwa, babaga ari abakobwa kuko ntabwo bashobora kwemererwa kujya mu gisirikari uri umugore wubatse cyangwa hajyagamo abakobwa b'inkumi nabwo bujuje ibyangombwa. Ariko ikindi ntabwo ubwo ndagira ngo nabyo mbivire imuzi rimwe. Mu gihe cyacu nta basirikari muri arume b'igitsina gore babagaho, haba mu gisirikare cyo hasi cyangwa mu gisirikare cyo hejuru. Igisirikare cyo hejuru uraza kumbaza ngo ni ikihe? Ni École Supérieure Militaire, SM. Byarashobokaga ko umukobwa urangije segonderi ajya mu gisirikari ariko ahita ajya mu ishuri rikuru rya gisirikare SM. Aha hari kisiti, hano aha hari kisiti, ahangaha ngira ngo hari ishuri ry'ubuganga niho hahoze École Supérieure Militaire Kashi. Kashi hariya niho hahoze École Supérieure Militaire. Washobora kujya uri umukobwa urangije segonderi bakakwakira, nabwo bari bake cyane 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 cyane. Nko muri promotion nta mukobwa wari urimo? Uya njye ntabwo nize semu, ndavuga mu gisirikare cyo hasi bari barimo. Igisirikare cyo hasi basanzwe bari barimo rwose, ndanabibuka. Hari n'abakiriho, hari n'abakiriho. Ubushize barambajije sinagusobanurira promotion yanjye ya gendarmerie, kuko mu gisirikare muri rusange ntabwo wagiraga matricule wayibonaga amasomo ya brevet cyangwa amasomo yo mu bigogwe arangiye, bamwe bakajya mu gisirikare abandi bakajya muri gendarmerie, nibwo babonaga za matricule. Ubwo matricule wenda ku bantu bari kutwumva ni iki? Matricule ni nimero y'igisirikare. Yego, nimero y'igisirikare. Ubushize rero sinabikubwiye, banza utarabimbajije cyangwa nashatse kubaza wenda hakazamo ibindi. Ariko matricule yanjye muri gendarmerie ni 7314. 7314. Ubwo babivuze iki? Bivuze ko ni promotion ya 14 ya gendarmerie, kuko gendarmerie y'u Rwanda yashinzwe mu 1975. Buri mwaka gendarmerie yarangajaga. Ubwo rero ngiye ndi promotion ya 14 ya gendarmerie, izeje na hariya mu Ruhengeri cyangwa i Musanze hariya police college. Wagiye urangije course ya komando? Yes. Abandi ubwo bajyaga iriya wowe urangije nuvuga ngo course ya komando ayikoze igihe kingana iki? Amezi 2. Wayikoze amezi 2? Byabaga bipanze amezi 2. Ni ibyumweru 8. Kandi buri munsi ufite gahunda yawo, kabone nubwo hagwa imvura y'amahindu warayikoraga. Iryo somo wagombaga kurikora kubera ko ritashoboraga kugaruka. Byari bipanzwe neza. Gisirikari ni gahunda. Tuvuge ubwo wabikoze y'amezi 9 igako irarangiye, uhita ujya mu Ruhengeri mu bigogwe, ujya mu bigogwe gukora indi course ya Brove. Nyuma yaho njya muri gendarmerie, njya gukora indi course ya gendarmerie. Hari aho wavuze ngo wagiye no muri Karisimbi no Bisoke, ni ryari wagiye? Ni mu gihe cyayo mezi 2 cy'ibyo byumweru 8 twamaze dukorera Brove Commando mu bigogwe. Mu gihe cyo gukorera course ya komando, tubwira ibintu byabaga birimo asoma. Ko ari birebire ubu nabivamo. Urabicamo nawe uri umunyamakuru uzi uko babigenza. Wakoraga ingendo n'amaguru, ukurira amabuye, ukajya ku Kivu koga, ukajya kurira ibiti no kugenda ku migozi mu kirere. Bashyiraga imigozi ku biti? Yes. Ukajyana nk'igihe kingana cyo ngubwo? Ni ibintu bisanzwe, ukazamuka
ukagera hejuru ku mugozi utambitse mu kirere muri metero nka 20 ukawujya hejuru ugatambika ukajya nko muri metero 10 ku kindi giti ukaba ukigeze, ntabwo ushobora kubyumva wowe uri mu kirere kandi uhetse bya gisirikare. Uhetse nk'ibiro bingahe? Uhetse nk'ibiro nk'icumi. Uhetse ibiro 10 ururiye ugiye no ku mugozi ugeze hejuru uratambitse mu kirere rwose ugeze hariya hakurya urongera uramanutse. Abantu ntibakatwibeshyeho ariko ntibakatwibeshyeho wenda ntabwo ari ibanga mennye, nibyo twabayemo kandi byaberaga ku mugaragaro. Byo ntabwo ari ibanga ry'akazi menye cyangwa ntabwo ari ibanga ry'igihugu menye, kuko sinshobora kumena ibanga ry'igihugu kandi amabanga y'igihugu ndayazi. N'ubu tuvugana hari amabanga y'igihugu mfite ntashobora kumena. Nizere ko utari buyambaze, ushobora no kuba utazi ayo ariyo, ariko ukaba wambaza utari ko amabanga y'igihugu ni iki. Nakubwira nti amabanga y'igihugu ntabwo ari ngombwa kuyambaza, gusa ni mu bafite amabanga y'igihugu. Imyaka n'imyaniko n'ubu ngubu ndayafite kandi nzayahorana. Nta nuzaze ejo cyangwa ejo bundi ngo mbaze ngo ibi n'ibi n'ibi. Yewe ndi umunyarwanda ugomba kubika amabanga y'igihugu, amabanga y'akazi nakoze, amabanga y'igisirikari, amabanga. Ari nayo mpamvu ujya ubona mu itegeko umunyamakuru atemerewe gutangaza ibijyanye n'amabanga y'igihugu. Hari ibyo atemerewe mu bya gisirikare, mu by'umutekano, cyane cyane umutekano. Kandi umutekano urumva nabaye mu nzego z'umutekano, hari ibyo wambaza rero simbikubwira. Ku isi yose ngira ngo niko bimeze, biba bigoye, ni universel. Sumani, mwagiye ku migozi mu birunga, buryo mwaje kugenda gute? Nibi birunga mwageze? Mu birunga, iriya birunga ubona, reka mbwire n'abantu, amasomo yacu yatangiriraga ku kirunga cya Karisimbi, ukacyurira ukakimanuka ugakomeza kuri Bisoke. Wacyuriraga inshuro imwe? Umunsi umwe. Uragira ngo njye mu nkuru yose. Uragira ngo nkubwire ngo twatangiye icyo gihe cyacu, twatangiye kurira Karisimbi saa 12 za mu gitondo. Muri Karisimbi abantu bayibona hari ariko ntago bayizi. Twatangiye saa 12 za mu gitondo, twageze mu mpinga yayo saa 10 z'umugoroba. Saa 10 z'umugoroba? Yego. Ntabwo byari byoroshye. N'ubu ntibyoroshye. Kubera ukuntu iteye. Tugezeyo ntabwo twahatinze. Kubera buriya haburubura neje ibita neje. Udashobora kumara iminota 15 ukiruhagazemo. Ubwo waba warangiye. Waba wumye byarangiye. Turamanuka. Turara hasi. Ntushaka ko mbwira urugendo se? Ntabwo nabivamo. Ariko icyo nababwira nuko twaraye, nge ndabyibuka kandi nge binteye ishema rwose. Binteye ishema nubwo nahababariye, ariko nari mu cyo bita survie. Kubabara nk'umusirikari kugira ngo ube umusirikari ukomeye. Ukananirwa kurya. Kandi ibyo kurya ubifite kubera umunaniro. Ariko ufite objectif, ufite icyo ugendereye. Kubona brevet kugira ngo uzitwe umusirikari nyawe, umukomando. Kandi icyo gihe umuntu utarabaga afite brevet y'abakomando, nta jambo wagiraga. Nta jambo wagiraga. Hari nabo bitaga ibintu nyabari, babonaga brevet zitangiye bakirwaza, akaba arahunze. Ibyumweru bibiri tukabikora, cyangwa icyumweru cya brevet tukagikora, tukagaruka mu kigo tugasanga babandi birwaje baratubonaga bagahita biruka bakajya kwisha. Aho twabitaga ibintu nyabari. Abantu tuvuga hari ibyo abantu baranyuzemo, hari ubuzima barabayemo. Twaraye hagati ya Karisimbi na Bisoke, buracya turakomeza urugendo, turakomeza Gahinga. Ntabwo mbyibuka neza, hari Sabyinyo, hari Gahinga, hari Nyamuragira, ni byinshi.
byose mwarabinyuze ibyo biruka cyane rwose nihuse ku munsi ubanziriza uwa nyuma twareye hagati ya Gahinga na Muhabura. Gahinga ni ikirunga kigufi cyane twageze nko muri aya masaha kandi tugomba kurara tucyuriye. ubwo ni saa 10 yes n'uwo muhageze twagomba kurara tucyuriye tukongera tukagaruka kugira ngo twitegure mu gitondo kurira Muhabura. N'abatari babizi babimenye rero abantu bajya hariya bakigira ibitangaza ngo baza u Rwanda se reka tubabwire u Rwanda. Buriya kuri kiriya kirungu ubona cya Muhabura hejuru yacyo mu mpinga zacyo harimo n'ahantu hameze nk'ibase cyangwa igikarayi. Igikarayi urakizi yego harimo urutare harimo ibuye sibyo cyangwa ahantu hameze nk'ikibumbiro ariko kibuye rwose kizengurutse heza cyane. Ni n'ahantu nyaburanga harimo amazi harimo ikiyaga mu mutwe wa Muhabura muri kiriya kirunga cya Muhabura ubona harimo amazi. Twarayazungurutse twayicayeho nayicayeho ariko ntiwakandagiramo ko ni harehare. Oya ntabwo ari harehare uyareba ameze n'ahantu hameze nka piscine y'ubu igihe cyane. Turareba turaruhuka ibintu nk'ibyo ngiye. Twageze saa 5 z'amanywa tuvuye hasi aho Muhabura igabanira na Gahinga. Nakubwiye ko twari twaraye hagati ya Gahinga na Muhabura. Ubwo rero kuri iyo saha ubwo icyo gihe mwari mukiri kuri ya kosi ariko ku bwa nyuma dufite morale ikomeye cyane. Dufite morale ikomeye cyane tuvuga ngo kosi turayirangije ejo tuzahabwa burove z'abakomando. Cyo saa 6 cyangwa hagati ya saa 6 na saa 5 tumaze iminota mikeya buri gisirikare ni kimwe ni iminota turahamara iminota 15 birangire dukomeze gahunda. Twahise tumanuka sasa uti mwamanutse mujya herera. Ubu ni mu karere ka Musanze ngira ngo niba atarakaburera aho bita Nyagahinga. Yego twavuye kuri Muhabura tumanutse turi umva dufite morale twishimye nubwo twari tunaniwe. ubwo mwari mumaze amezi nta musirikari ubundi ugomba kugaragaza ko ananiwe. kubera iki? Nta musirikari kirazira ubwo uba watsinzwe naho waba ugiye oya twari tunaniwe ariko tugaragaza morale kubera ko twari dusoje ikivi. Mwari mumaze amezi 2 muri kurira imisozi cyane dutegereje ko chef d'état major w'ingabo z'u Rwanda ejo azaza kuduha brove. Twamanutse Muhabura amasaha 2 kugeraho bita Nyagahinga kuri centre Nyagahinga. Abazadukurikira barahazi Nyagahinga. Chef d'état major cyo yarinde yari Serubugarora. Aracyahari ndumva ari mu Bubiligi cyangwa mu Bufaransa. Njya numva avuga rimwe na rimwe akanabibeshya. Mune mwakabeshya. Ariko hari byo mushimira. Hari byo mushimira. Hari n'ibyo ngaya abantu bamwe na bamwe hanze hanga. Ubwo igihe nikigera tuzajya tubiganira amateka ya genocide. Ariko ushatse na nabivugira hanga. Serubugarura wari chef d'état major w'ingabo z'u Rwanda. Mu bantu bahigwaga muri 1994 mu gihe cya genocide igitangira. Mu bantu bahigwaga harimo Makuza Bernard Makuza Rwanda Forum ninde Makuza nago nibuka izina rye ko benshi bararizi Makuza Rwanda Forum. Makuza Rwanda Forum nyakwigendera. Sivyo? Uzamvuguruza azajye hariya. Makuza Bertin. Makuza Bertin. Abantu bagiye byagenze bite aho ngaho? Niwe wamuhungishije. Serubugarura. Ayo makuru turayafite ko bamuhungije aramwambutsa amujyana i Burundi. Makuza Bertin Rwanda Forum. Yes, hanyuma suma icyo gihe yes ako karagaciyemo.
byararangiye brove turamanuka habura tugera i Nyagahinga dusanga amakamyo aradutegereje na morale nyinshi cyane turayurira nta n'ibyo wabaga witayeho byo kurya no kunywa wabaga mu mutwe we harimo kuvuga ngo ejo chef d'état major azaza kuduha brove niko byagenze twageze mu Bigogwe saa 10 tumanuka mu makamyo tumeze nk'abakomando koko morale nyinshi turagenda turitegura cyo kigo Sekodo bakitaga Sekodo centre commando do Bigogwe cyayoborwaga n'umukomandaga witwaga Bariyanga tujya kwitegura ibirori bya mu gitondo Nyambajije se inzira y'urugendo rw'ubuzima bwanjye twara hari n'abatarariye kuko icyo wumvaga ukeneye icyo wumvaga kiri mu maraso yawe no kubona brove wakoreye umazemo amezi abiri abariye barariye abanye baranyoye ariko hari n'uwagiye ariryamira saa moya za mu gitondo twari kuri foreign by'iki gihe ubwo icyo gihe twabitaga Sambroma ku murongo ubwo neza tutagaragaza ko tubabaye ko tunaniwe rwose buriya mu Bigogwe harakonja buriya hari ibisura batunyuzagamo ni muri Nyabahita Nyabihu wundi mu Bigogwe hari mu cyahoze ari commune ngira ngo Rwerere ariko twahuriye na training habaga umwanyuraga mu bisura bakakubyutsa saa 3 z'ijoro umaze gutora agatotsi abantu ntibakajye hariya ngo bagire ngo ntabyo twibuka cyangwa ntabyo tuzi ibyo umuntu arabigumana kugeza ashize mu saa 3 z'ijoro bakagushyira mu gisura kikakurya kwe igisura mwe murakize muzi igisura ahubwo muzi igisura kijyana kubi ntawe utakize utyo bari kikakurya bakakikunyuzamo kimana cyane kikakubaba okay mu gitondo twabyutse twitegura tujya kuri foreign cyangwa tujya kuri Sambroma kajugujugu saa 3 za mu gitondo twabonye irimo iza itema ikirere aho bita kwikora turayibona iraza iparika mu kigo baratangira barasoma kanaka brove kanaka brove asuma niyo namba za brove bahitaga bakwambika icyo gihe do bahita bayigo rega ndayifite urayifite uriya mu rugo brove komanda byarangira umuhango chef d'état major kuri indege kajugujugu akagenda mu masaha n'abiri ubwo imodoka amakamyo yabagara aho ngaho abasirikari mu bigo za unité za armée zohereje amakamyo yo gufata abasirikari uko bagiye bacagurirwa mu mayinite katwara abajandarumeri twita twurira amakamyo tujya muri eje wahise usubira none ku ikosi ubwo nahise nurira nza mu Ruhengeri n'abandi bagenzi bandi nangira amasomo wari ugiye kwiga iki muri eje ya jandarumeri y'igipolisi to jandarumeri ni kimwe nuko wambaza ngo igipolisi ukigiyemo kwiga iki cyangwa igisirikare muri jandarumeri ibintu by'ingenzi wari ugiye kwigamo ni bihe nashakaga kwiga igipolisi kwiga kugenza icyaha ibijyanye n'iperereza kandi nabikoze neza Imana iranamfasha kuko byabaga bindi mu maraso byamporaga mu maraso mbitsinda neza cyane twari wambaza uti se mwari bangahe muri eje na muri promotion yanyu ya 16 twari abantu 600 nasohotse muri 20 wa mbere usohotse muri 20 n'amanota meza cyane yari kosi igihe kingana iki muri eje amezi 9 ubwo uvuga ngo kugira ngo usoze amasomo yawe yose hamwe biza amezi 20 simbizi hari amezi 9 yo mu gisirikare amezi 2 yo muri brove n'amezi 9 yo muri gendarmerie n'amezi 20 ntabwo ari make ni hafi imyaka ni menshi cyane rwose ni imyaka 2 yes kandi ayo masomo uko yavuze
niyo yampaye imbaraga zo gukorera igihugu kugeza kuri uyu munota. tuvuge binantera ishema rikomeye cyane. Niyo mpamvu wumva kenshi mba ndwanya ikibi ngaharanira icyiza. Haracyari ibiganiro byinshi cyane. So mu kwiga iperereza kwawe muri Ejena ubona hari iki byagufashije muri ubu buzima bw'itangazamakuru? Icyo byamfashije nuko n'ubu ngubu nkibikora. ushobora kugenda nuko muri uru rugendo rw'imyaka 21 mu itangazamakuru ngishobora nkibikora kandi bikagenda neza. Icyo nshatse nkakigeraho, apana gutangaza ibintu biri aho ngaho. Oya, nushaka kumbwire mu kanya inkuru twatangaje, kuko ngo binsaba kubahiriza itegeko rigenga itangazamakuru mu Rwanda n'amahame ngengamyitwarire y'umunyamakuru. Ibyo biteganya urabizi. Ndi umuntu nshobora kunyerera, nshobora kukosa, ariko ku rugero rwa 98%. Ibyo nize mu gisirikari muri Ejena cyangwa mu gipolisi, nkwibutse ko nize icyo bita police administrative na police judiciaire. Sibyo bimfasha gukora aka kazi, biramfasha cyane ku rugero rwa 98 cyangwa 99%. Ntabwo nshobora gutangaza ibintu nge ntafite ibimenyetso, ntabwo nshobora gutangaza ibihuha. Oya, nubwo principe hari itangazamakuru ivuga ngo igihuha ni isoko y'inkuru cyangwa ni source de l'information, ariko yewe nubwo nanyerera, aho nshyira imbaraga cyane ni ugucukumbura nkabona ibimenyetso mbere yuko ntangaza inkuru. Hanyuma soma tuvuge urangije kwiga muri Ejena ukiga amasomo y'igipolisi, nihe wahise ujya gukorera? Nakoze mu ishami rya gendarmerie cyangwa unité ya gendarmerie yitwaga groupe mobile. Ubwo bivuze iki? Groupe mobile ni unité cyangwa ni ishami rya gendarmerie ryakoraga ibintu by'amazamu. Ubwo ni ibintu kubigo cyangwa n'amarongo bya leta, Radio Rwanda, Etat Major, ibintu nk'ibyo ngibyo. Wakunze gukorera he wowe? Mbese ni nka special force. Wewe wakunze gukorera he? Nakunze gukorera mu mujyi Minadefu yahoze hariya imbere ya Saint Michel, opposite ya Saint Michel, cyangwa iruhande rwa Soras, cyangwa inyuma ya house ambassade ya Amerika. Ho hari Etat Major y'ingabo mu mazu magufi cyane y'icyo gihe. No kuri Radio Rwanda niho wakunze gukorera? Niho mu buhamya cyangwa mu makuru natanze ejo bundi mvuga urugendo rw'ubuzima bwanjye. Radio Rwanda niho nahereye mvuga ku bijyanye n'amateka ko Abanyarwanda batotejwe. Natanze urugero rumwe rwa nyakwigendera Asumuta Karangwa wakoraga kuri Radio Rwanda muri 1990, wafunzwe mu byitso. Asumuta Karangwa bavugaga ngo 1990 hagati y'itariki ya mbere z'ukwa 10 intambara ya RPF n'ingabo zayo za RPA itangira kubohoza igihugu, ibyitso bifatwa, abantu bafatwa bitwa ibyitso. Mu bantu badashobora kuzamva mu bwonko kugeza ngiye mu kuzimu, uriya mwana w'umukobwa ntabwo nzamwibagirwa. Asumuta Karangwa icyo gihe yarishwe cyangwa yarafunzwe? Yarafunzwe mu byitso, yicwa urubuzo, aratotezwa birenze, urumva. Ariko biza kurangira muri 1994 anishwe. Asumuta Karangwa Imana izamwakire, nubwo nsaba n'Imana ngo izakire n'abandi, ariko Asumuta Karangwa ntabwo yaranzi. Nari muzi nk'umukozi wa leta wakoraga kuri Radio Rwanda, nanjye nk'umujandarume nk'amakora izamu.
ntabwo azava mu bwonko bwanjye, ntabwo azava. Asumuta Karangwa niyo yita Loise yakoraga muri Minijiste n'abandi, urumva ni muri 90, hashize imyaka 30. Abo bantu ndacyabibuka, ni benshi wenda nta mwanya nabona wo kubibuka, ariko abo bantu Asumuta Karangwa, reka mbisubiremo. Asumuta Karangwa ndamureba n'ubu. Okay, naho ngaho nyine ubwo numbaje uti wakoraga Radio Rwanda, Minadef, Etat-Major ku kigo Kacyiru hariya headquarter ya Rwanda National Police, hariya ikigo cya gendarmerie cyari gifite icyicaro. Ni ukuvuga ngo igipolisi gihora ari igipolisi, hari gendarmerie, hari ikigo cya gendarmerie, ubu hari polisi, hari ikigo cya polisi y'u Rwanda, ni nacyo cyicaro gikuru cya polisi y'u Rwanda. Hanyuma Asumani, tuvuge muri icyo gihe nyine uri mu kazi, ni izihe ngorane waba wahuriye mu kazi kawe? Ingorane ko ari nyinshi se. Izo wumva wibuka zikikuri mu maso? Ni ugutotezwa. Waratotejwe cyane, ariko n'ubushize nabikubwiye. Ntabwo wabisobanura. Natotejwe nk'umusiramu kandi w'umunyagitarama. Aho nakubwiye ko nge na mugenzi wanjye w'umusiramu nyakwigendera Gahutu Ahmed, Imana imwakire, twari babiri muri kompanyi yacungaga umutekano ku kibuga cy'indege, kompanyi d'Aéroport de Kanombe, CAC. Nabikubwiye ngo hari ubwo nk'aya masaha isengesho rya saa ryo ku gicamunsi, unabyumve no kuba twarabaga turi kumwe, batudeployingaga ahantu hamwe, isaha isengesho yagera gutawaza no gukora isuku nk'abasiramu. Ni ku manywa, nta kibazo, igihugu ntabwo kiri mu ntambara, twabotereka dufata iminota 5-10 yo gusara. Uburinzi mu noneho udushinzwe yahagera agasanga turubamye turimo turasara, akajya gutanga raporo ko yasanze dusinziriye. Ibyo bintu narabikubwiye, ariko ntabwo ari njye wabibwiye ngira ngo hari abandi nabibwiye, ariko nawe bimenye. Uburinzi mwabaga mubusizeho nde? Twabaga duhari kandi murimo musenga nyine. Aho twabaga turi ntabwo twari muri patrouille, oya, ntabwo twari mu irondo, twari kuri poste. Muri babiri mwebwe? Yes, poste. Mwarangiza mukajya gusenga kandi ku manywa, mugasenga aho ngaho. Ubwo wagira igikubita muri gusenga byari kugenda bite? Oya, twabaga tubizi ko twari abasirikare, kandi reka nkubwire, twabaga tuvuga ngo kubera Imana reka twuname nta kiri bube. Nuko twabyemeraga kandi ni nako kuri. Kandi ibyo bitandukanye no kuba umuntu yaza ngo ni umushefu wacu akagenda agakora raporo ngo yasanze dusinziriye. Ubwo se urumva ibyo bintu bishoboka wowe? Yasanze dusinziriye kubera iki? Turi abasiramu twari dufite ikibazo. Twari kiriya gihe hari ibibazo bitatu: umusiramu, umututsi, umunyagitarama. Umusiramu, umututsi, umunyagitarama. Uzanyomoza azabivugiye kuri komenti ambwira turabeshya, cyangwa azavuga ati yandike kuri ntunza ati urabeshya. Ubwo nawe hari muri kangahe? Hari mu mwaka wa 1987. 87. Yes. 87, 1987. Muri kompanyi d'Aéroport de Kanombe, CAC. Barayizi abazakurikira iki kiganiro, nabo twabanye muri iyo unité cyangwa muri iyo kompanyi, bazabona iki kiganiro barabizi baracyariho. Hari nabo nzi rwose banampamagara twabanye, bavuga bati uracyariho? Naye nkabasubiza ngo uracyariho, cyangwa nababaza ngo nawe muracyariho? Yes. Abo mwabanye? Abo twabanye. Ya Asumani, noneho wenda dusa nk'agahuta kugira ngo tuze kugera ku minota yacu. Noneho ni gute wavuye mu gisirikare ku bushake bwawe cyangwa? Ntabwo navuye mu gisirikare ku bushake bwanjye. Igisirikare nagikundaga.
ntabwo wagomba kuvamo ubundi oya naragikundaga nari mfite ishema ryo kwitwa umusirikare cyangwa ryo gukomeza kuba umusirikare ariko kubera ya mizuro itatu umusiramu wafatwaga nk'umututsi kandi w'umunyagitarama twakoraga kontara y'imyaka 5 ikarangira bakabireba bakaguha formulaire mwongere wuzuze bushyashya usaba kontara inshyashya bikajya aho ngaho nyine muri iyo myumvire yabo y'ubutagondwa ubwo butagondwa ari nabwo ndimo kurwanya uyu munsi. Ibintu by'ubuheza nguni ibintu bya extremisme nibyo byagejeje u Rwanda muri 94 ku mahano yo muri 94 ni nabyo uyu munsi kuko ntabwo uri ndanga kuza kumbaza ngo none se mu munsi birahari utagondwa ubuheza nguni extremisme ubwo mu Kinyarwanda gutsimbarara butagondwa se si Ikinyarwanda kubinagorwa kubiki kukubonamo ikindi kintu kitari kiremwa muntu cyangwa ukambonamo ikindi kintu kitari kiremwa muntu uragira ngo mbivuge mu Kinyarwanda cyeruye se tunyuze mu mateka kubona ko ndi umututsi kumva ko ntakwiye kubaho cyangwa nkakubona ko uri umuhutu havuga ngo uyu ni umujenosideri cyangwa uyu ni interahamwe nuko nawe cyagihe muri 90 wambonaga cyangwa wabonaga bariya cyangwa wanababonye rega baba nguriya ni icyitso cy'inyenzi bagahita bakurangiza 94 kinyamara ubwo mu mureba hari ni interahamwe bagahita bakuzirika bakakujyana dizinofu ariko singewe ntabwo ari wowe uyu munsi ukaba wavuga ngo Hasumani nubwo mu mureba hari umujenosideri ni umujenosideri ikiza gusa itandukaniro ry'uyu munsi n'ibyo bihe byatambutse nuko dufite leta n'inzego zayo zishishoza ubugenzacyaha ubushinjacyaha ubutabera biragoye kuvuga ngo Hasumani n'interahamwe ngo bahite banzirika nkuko byagenze muri 94 nkuko byagendaga muri 90 bahitaga bakuzirika kukuzirika gusa se barishwe rega baranishwe birumvikana se wazegereye metere nkongoriro twakiriwe twaraganira nawe dupfutaye ikiganiro ariko nakubwira ibinyuranye n'ibyanjye uzagaruka umbaza yatubwiye ku mateka ya 90 mu gihe cy'ibyitso uko bagiye gushyingura Habyarimana kuri primatire cyo urakibuka Habyarimana cyangwa Rwigema oya na Habyarimana ngo bagiye kumushyingura imitumba ni Habyarimana bagiye gushyingura kuri primatire dore ni nk'ibyo cyakora ni byiza ubwo mwaje kutubaza ni Rwigema Leti Freddy Major General Freddy ni muri 90 ariko hari igihe ngo amashyaka menshi yagiye gushyingura Habyarimana igihe bari bamaze kujegeza ubutegetsi bwe PL MDR na PSD muri 91 na 2 amashyaka hamaze kujyaho icyo bita multipartisme amashyaka menshi amaze kwemerwa baramujegeje rega tuzagaruka uduhitira kijyanye n'amashyaka menshi abantu bakagiye hariya ariko bagiye batubaza ko twaraha ikibazo ngira ni kimwe ababizi ntibavuga kenzavuga uzavuge rega tuzagaruka uduhe ku ishusho y'amashyaka menshi muri 90 kugera 94 so uyu munsi tutarasubira niyo ngiye uyu munsi ndasaba abantu bitonde cyane hari ibyo maze iminsi numva hari n'ibyo nagize icyo mvugaho kuvuga ngo Melchior ni umujenosideri niyo nambaza Hasumani ni umujenosideri ufite dosiye yanjye wamubonye ayikora nta nubwo wakurikiranye urubanza rwanjye muri Gacaca barankatiye uyu munsi urayifite Melchior urukiko rwamukatiye uraruzi ufite dosiye ye ko yakoze jenoside so kuki umushyira mu majwi ugatinyuka ukajya hariya n'ikinambabaza nuko bakoresha itangazamakuru ry'igihugu radiyo televiziyo y'igihugu ibyo bya social media inkoranyambaga
ukavuga ngo Asumani niyo nambaza ni umujenosideri, ariko umunsi babareze umunsi ibirego byageze mu butabera bw'u Rwanda nemera aba bantu bavuga ibi ngibi bazabigenza bate? bazaburana batsinde cyangwa batsindwe. Ndi umujenosideri, ndi interahamwe. Wese nawe barabikwise se? Sinakubwiye ko nabifungiwe se? Barabimbwiye Asumani. Reka twikomereze twigire banza wibutsa abantu ko nabikubwiye ko nafunzwe imyaka 5. Asumani gira ngo nitwe interahamwe yishe abantu bakaba 30 kandi ahubwo narapfushije apana gupfusha ni iki narikiwe abantu bakaba bongabo muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 kuva mu kwa 4 kugera mu kwa 7 narikiwe. Ibyo uyu munsi umuntu akaba yajya hari akavuga ngo ndi interahamwe ngo ibyo ngira ngo mu kiganiro nkaba nanabifungiwe ntacyo bintwaye. Mu kiganiro twakoranye warabivuze abantu bumvisha uburyo wavuze ko wahuye n'akarengane. Ntabwo ndakavuga biri mu bintu byatumye naragira muko muri 2009 karengane nahuye nako se wakavimuzi ntibyoroshye Asumani. Tutaragira muri 2009 nkatigura imyaka 2 ngo navuze ngo narwanyije ibibi ngo narwanyije inkozi z'ibibi sinzivuga tuzazivuga nuzimbaza nzazivuga. Yego. Uyu munsi turi ku byo abantu badutumye twageze waje kuva mu gisirikare bitewe na rya vangura ryari muri leta no mu gihugu bishingiye ku karere ku moko n'idini. Icyo cyagukuye nyuma yo kuvamo wagiye gukora iki? Nakoze muri leta 1990 nagiye mu buzima busanzwe, ariko nyuma y'umwaka umwe njya muri leta. Nakoze muri Office Nationale de Transport en Commun na Tracom, ndi umugenzuzi, ndi contrôleur wa za autobus kugera 1994 kugera 1994 nakubwiye yuko ari bwo habaye za ngaruka nitwe interahamwe ndafungwa kugera 1999 ubutabera ukora akazi kabwo birarangira nkomeza ubuzima busanzwe kugera mu 2005 nshinga ugari kandi nyiha ikinyamakuru ngiha umurongo wo kurwanya akarengane kubera impamvu imwe yuko nafashe icyemezo cyo kurwanya akarengane kubera ko narenganyijwe. N'uyu munsi rero ubu tuvugana rwose karengane rwose nta karengane byo ni mva simbizi ibintu wabuze ibintu bizirana mu buzima bwa buri munsi. Akenshi bakunda kuvuga injangwe n'imbeba. Ubanza bitazirana cyane. Ariko reka dufate urwo rugero injangwe n'imbeba. Ngiyewe nzirana n'akarengane nkuko bimeze. Injangwe n'imbeba bizirana. Kandi ntitaye ngo urinde. Ntitaye ngo ibi nibi oya akarengane kurwanya akarengane. Nanasaba binankundi uwo ari we wese yarwanya akarengane. Kubera iki? Kubera ko leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda iyobowe na nyakubahwa Perezida Kagame irwanya akarengane. Perezida Kagame by'umwihariko arwanya akarengane, arwanya amafuti, arwanya agasuzuguro. Naho nuwo murongo ndimo rwose. Nshatse nakubwira ngo ndi umusangira ntego we. Ibi bizatangazwe uko nguko mbivuze. Ntago tuzagabanya twebwe ndi umusangira ntego wa nyakubahwa Perezida Kagame kurwanya akarengane, amafuti, agasuzuguro. Ntabwo waza kunsuzugura witwaje ngo uri muri V8 uramaze. Urasuzugura umuturage ngo kubera ko nta na bodaboda yambaye cyangwa kamba mbiri none se mu makositimu wambaye yayaguhaye ntabwo ari remye uriya muturage. Urakora amafuti urajya hariya wakabaye intangarugero muri societe nyarwanda
hanyuma ngo bazakurebera izuba, ntabwo nge nzakurebera izuba. Urwo rero nirwo urugendo rwawe mu buzima bwawe rwose, ngira ngo ubushize ibindi warabivuze. Hanyuma Sumani, umaze igihe kinini mu itangazamakuru. Yego. Iyo urebye akenshi hari ibihe bikunze kubaho, abantu benshi bakunze cyane cyane abanyamakuru bakunze kuvuga ku kintu cyane n'uburenganzira bw'itangazamakuru. Yego. Cyangwa se uburenganzira bwa muntu. Hari n'imiryango myinshi ikunda guza igashinja u Rwanda, ariko leta y'u Rwanda ikagaragaza ko ibyo bavuga ari ibinyoma cyangwa se ari ukwibasira igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Wowe iyo urebye mu kazi kawe ubona uburenganzira bwo gukora itangazamakuru muri iki gihugu buri ku kigero kingana gute? Urisanzuye utangaza inkuru nk'uko wagakwiye kuzikora, ubihuje na bwa burenganzira bwa muntu ko buri itangazamakuru iyo ritabaho neza, iyo ridafite imikorere iri mu mucyo na rubanda rubigenderamo. Cyane ko hari inyandiko ya UNESCO ivuga ku kintu cya good governance and media, uburyo imiyoborere myiza ishobora kujyana n'itangazamakuru. Bakagaragaza bavuga ko igihe itangazamakuru ritarimo rikora neza, ntabwo hazabaho za human right, ntabwo hazabaho law, ntabwo hazabaho watchdog ku bijisho rya rubanda, ntabwo hazabaho za education. Wowe ubibona gute nk'umuntu umaze imyaka 16 mu itangazamakuru? Ufite ikinyamakuru kimaze imyaka 16, umaze imyaka 21 mu itangazamakuru. Icyambere nuko u Rwanda ni u Rwanda, amateka y'u Rwanda n'amateka y'u Rwanda, amateka y'ibindi bihugu n'amateka y'ibindi bihugu. U Rwanda ntabwo ari Amerika, u Rwanda ntabwo ari Ububiligi, u Rwanda ntabwo ari Ubuholandi cyangwa Norvège, u Rwanda si Ubufaransa, ni u Rwanda nyine, nta nubwo ari Kongo, n'u Rwanda, n'u Rwanda. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, u Rwanda rufite amateka yarwo rwihariye. Icya gatatu, itangazamakuru mu Rwanda rirakora. Sindi uvuga ubwisanzure bw'undi, ndavuga ubwanjye, ngewe ndabufite, ariko ntaciye ku ruhande kugira ngo hataza kugira bavuga ngo yarumyahuha kuri kiriya kibazo. Oya, hari nyirantarengwa. Ubwo ni nk'iyihe? Ngiye kuyivuga. Wowe uko wisanzura birakureba, nanjye uko nisanzura birandeba, ariko biraturuna bigaruka ku gihugu cyacu n'amateka yacyo. Ntabwo ushobora gupfobya jenoside yakorewe abatutsi cyangwa kuyihakana witwaje ubwisanzure bw'itangazamakuru hejuru y'amahano yabereye muri iki gihugu. Twe tunazi, noneho twe tunazi. Oya, ntabwo ushobora kujya hariya ngo uvuge ngo ariko ngo muraniga itangazamakuru. Itangazamakuru icyo ritavuga ni iki muri uru Rwanda se? Ryakabaye rivuga, ariko icyo ritagomba kuvuga kubera ko u Rwanda ari etat souverain, ari igihugu kigendera ku mategeko. Umunyamakuru aravuga iki? Baguhaye, bakweretse, uri mu Rwanda, uri umunyarwanda, uri umunyamakuru w'u Rwanda. U Rwanda ni igihugu kigenda ku mategeko, amategeko ashingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. U Rwanda rwigenga, rwemerwa n'umuryango mpuzamahanga. Bivuga ngo n'amategeko yarwo yubahwa n'amategeko mpuzamahanga. None sura yarengaho ushaka iki? Barakubwiye ngo hari amakuru adatangazwa, hari ibyo utagomba kuvuga. Ibyo birazwi, biremewe. Ni nk'ibihe wowe uvuga umunyamakuru adakwiye gutangaza? Amategeko arebana n'umutekano w'igihugu, ibintu bijyanye n'umutekano w'igihugu. None se ndashaka kukubaza, wari wabona itangazamakuru rya Amerika rigaragaza imirambo y'abasirikari ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika baguye ku rugamba? Hari wari wabibona? Ntabyo ndabona mu binyamakuru byabo. Ubwo uvuga ngo constitution yabo nuko ibiteganya. So mu ijambo rimwe kugira ngo nsubize ikibazo cyawe, yewe ndisanzura, ariko ubwisanzure bwanjye hari aho bugarukira rwose. Reka mbivuge, hari aho bugarukira. N'Imana iratubwira ngo njye ndi umwisilamu, ndabyemera, iryo hame ndaryemera, uwo murongo ndawemera muri Korani ngenga.
ntimuziyahure. Bivuze ko umunyamakuru warenze umurongo aba yiyahuye. None ariko ubundi kuki ugomba kurenga umurongo? Kuki umunyamakuru, wowe umunyamakuru w'u Rwanda ukorera hano ku butaka bw'u Rwanda ugomba kurenga umurongo? Nturenga umurongo arbitre azagusifura, sibyo? Nukora ikosa mu kibuga nanjye ngo nikosa. Buriya abantu bitiranya n'ibintu. Buriya mu kibuga, reka ntanga urugero rwa match mu kibuga. Muri match umupira w'amaguru, iyo ukoze ikosa uri murankurikira, iyo ukoze ikosa mu kibuga baguha gasopo, si ikarita y'umuhondo. Yego. Iyo baguhaye ikarita y'umutuku urasohoka icyaha. Uba wakoze icyaha, niyo mpamvu usohoka mu kibuga. Ntiwicare no ku ntebe y'abasimbura. Ubwo no kuvuga ngo rero ni kimwe n'umunyamakuru. Umunyamakuru wageze ku rwego rwo guhabwa iriya karita itukura, ayihabwa nande? Ayihabwa n'amategeko. Ayihabwa n'amategeko. Wakoze amahano. Amahano ni ayahe? Wajya kuvuga ngo umukuru w'igihugu ngo namunya kwita umuntu ubifitiye ibimenyetso se? Perezida wa Repubulika ngo Perezida wa Repubulika ngo yibye, ngo Perezida wa Repubulika, ndagira ngo mperaho hejuru kugira ngo urebe na bwa bwisanzure wambazaga. Hari umunyamakuru hano mu Rwanda watangaza inkuru nk'iyo? Nyine n'urugero ndi kugwa, ariko hari ingero nyinshi nawe uzi. Hari kurengera. Kandi mbere yo kuba umunyamakuru ukwiye no kumenya ko uri umunyarwanda. Ukwiye no kumenya ko mbere yo kuba abanyamakuru tubwizanye ukuri. Mbere yo kuba abanyamakuru turi abanyarwanda, turi mu gihugu cyacu, turakorera ku butaka bw'igihugu cyacu, dufite inshingano zo gufatanya n'izindi nzego mu kubaka iki gihugu cyacu mu buryo bubiri. Kuvuga ngo ibi ntabwo bigenda, ariko ukabivuga nk'umunyamwuga, ukabivuga nk'umuprofesiyoneri, ukabivuga nk'imfura, ariko n'ibizima n'ibyiza. Hako wambira ngo u Rwanda ubu iki gihugu koko nubwo kirimo ibibazo wenda uzambaza nkabigusubiza, ariko nta n'ibizima birimo, nta byiza u Rwanda rufite. Ubu se twakabaye twicaranye hano? Ufite nakabaye maze iyi myaka, nubwo imijugujugu ntasiba guhura nayo, ariko njye ndisanzuye. Nyamara nubwo nisanzuye, nkuko ntashobora kujya imbere y'abana banjye ngo nandagaze mama wabo. Ubwo ushatse kuvuga icyaga? Ubwo ushatse kuvuga iki ku munyamakuru bihuje n'itangazo? Nshatse kuvuga yuko mbere yo kuba umunyamakuru ugomba kuba umunyarwanda mwiza kandi ukunda igihugu cyawe, patriotisme. Mu buhe buryo? Mu buryo bwo kuvuga ibitagenda ariko n'ibigenda n'ibizima ukabivuga, kandi ukabiha umunzani. Wanashaka ukavuga uti umva uyu munsi mu Rwanda ibitagenda ni 90%, ibigenda ni 10%, ukabivuga utyo, aho ukabigaragaza. Ukabigaragaza. U Rwanda ni urwacu. Hanyuma soma, hari abantu benshi bakunze kuvuga bati wenda ngira ngo izo ni impanuro utanze cyane cyane ku itangazamakuru yo mu Rwanda, bakora itangazamakuru, ariko hari n'abavuga bati umunyamakuru nibyo koko afite uburenganzira, ariko umunyamakuru ukennye nta burenganzira afite, kubera ko ntazabasha kugera aho akageze, ntazabasha gutangaza inkuru y'ukuri cyangwa inkuru yagezeho. For example batanga bati nk'inkuru icukumbuye uyu munsi none mu gihe cya social media hariho inkuru zirasoka ku ma Twitter, ku ma Facebook, abantu barabishyiraho, nta nkuru zikiboneka zifite ireme kuko ujya kuyitangaza n'ubundi already yamaze kugeraho.
bakibaza bati umunyamakuru ukennye azajya kureba wa muturage hehe muri Cyangugu, muri Rubavu, muri Ngoma gute? nawe ubwe kurya ari ikibazo. Umunyamakuru ni kimwe n'ubukene ni ikindi. Umunyamakuru ukennye yakora ubundi gukora itangazamakuru n'umuhamagaro, hanyuma umuhamagaro w'umunyamakuru ahubwo nisha ndahumva nayo mpamvu mpora nsaba nanjye kuvuga ngo gushwana n'izi nzego eshatu ubutegetsi butatu, nshinga amategeko, nyubahiriza tegeko n'ubucamanza. Rwose buri munsi ndavuga ntabwo bikwiye, ariko birashoboka ko igihe ejo cyangwa ejo bundi byahinduka. Ntabwo izi nzego eshatu zikwiye kwigabagabanya imbaraga z'igihugu, imbaraga z'abanyarwanda. Ubwo ni imisoro y'abanyarwanda, kuko ntabwo minisitiri akora akazi kubera ko yikoze ku mufuka. Leta izo nzego eshatu zikora kubera ubushobozi, kubera imisoro y'abenegihugu y'abanyarwanda, zikora kubera bije cyangwa ingingo y'imari ya leta, amafaranga atangwa n'abanyarwanda, bagakora ibyo bakora. Nyamara kugira ngo ibyo izo nzego eshatu zikora byumvikane, bigire n'ireme, bigire n'agaciro, binumvikane neza kurushaho, zikavuga ngo itangazamakuru nimuze mudufashe kumenyekanisha ibi twakoze. Gute se? Buri munsi ndabivuga, buri munsi reka mbisubiremo, ntabwo bikwiye. Hakwiye budget, hakwiye uruhare rw'itangazamakuru muri budget y'igihugu cyangwa mu ngengo y'imari y'igihugu, kugira ngo uru rwego rw'itangazamakuru, ubutegetsi bwa kane, babyemera batabyemera, rubashe kubona ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa ubwunganizi ziriya nzego eshatu zirusaba. Muri wowe ubona nawe uravuga ko hakenewe budget cyane rwose. Budget ninde wayitanga? Ni leta, ariko ikayijyana hese, ikayishyira mu itangazamakuru. Rega hano mu bindi bihugu birahaba. Mu buhe buryo yasoma ko umva n'ubundi isanzwe bishyira mu gitangazamakuru cya leta? Ubutegetsi nshingategeko niba bugenerwa tuvuge 40%, sibyo? Ubutegetsi nshingategeko 40%, nyubahiriza tegeko 40%, siko bimeze? Ubucamanza 10%, si 90%? Ariko ubundi kuki tutagomba kuringaniza? Ni 25%. Hanyuma icyo nibaza, buretse mbanze bisobanura, ubutegetsi nshingategeko 25% by'ingengo y'imari y'igihugu, nyubahiriza tegeko ubwo ni guverinoma 25% ku ngengo y'imari y'igihugu, ubucamanza 25% ku ngengo y'imari y'igihugu, itangazamakuru 25%. Kwanza itangazamakuru niryo ryagombye kugira menshi. Kubera iki? Kubera ko izo zose uko ari eshatu zidafite itangazamakuru, ntabwo bajya hariya. None se ariko n'ubundi leta itanga amafaranga mu itangazamakuru, kuko ayahe urayazi? Ifite igitangazamakuru cya leta RBA kijyamo bije cy'amafaranga. Ntabwo mvuga rumwe nawe. None se kuki itangazamakuru iryo ni irya leta? Si irya leta? None se ryigenga kuko iteko nshinga riryemera. Wewe wifuza ko yajya nibura buri kwezi igira amafaranga ishyira mu binyamakuru? Reka iryo tangazamakuru uvuze cyangwa mbisepecifiye RBA, mbivuga uko biri, naryo ntacyo ryageraho itangazamakuru ryigenga ridafatanyije naryo. Ntabwo bishoboka. None se RBA ubusa aho ngira hagera, aho ngerira hagera. None se ibyo mvugira bivuga ng'urugero, ikorera umurongo wayo. Ng'urugero ubushize warambajije ngo inkuru nakoze ngo zikangiraho ingaruka ngo ni nk'izi, ni nyinshi cyane. Ariko reka ng'urugero rw'imiyoborere mibi yaranzwe muri kaminuza yitwaga IPB ikaza guhinduka ITAB, ibyumba, sibyo? Yayoborwaga na Padiri Nyumbayire Faustin n'umugore witwa Mbabazi
Justin kaminuza bayisahura uzi ko ari ukuyisahura ndabivuga gutyo bagiye hariya barabyinagira mu ducecekeshereze uwo mugabo gute se ngaho mu rwego rw'abanyamakuru bigenzura Rwanda Media Commission natumijwe buri munsi nahagaze ku maguru abiri ndababwira ngo no ntabwo bizakunderega njyewe nzaruhuka mutakiyoburiye kaminuza kandi niko byagenze wabirukanye ku kazi nabona birukanye ukuri niko kwabirukanye ibyo navugaga byaje kugaragara ko ari ukuri nyamara abari bakingiye ikibaba nanabivuge uyu munsi sindi bubavuge kandi bari mu myanya ikomeye y'iki gihugu simbavuga ndabavuga kubera ko ndabifite ushobora gusobanura uburyo umuyobozi wa kaminuza yandikira ushinzwe imari n'intoki ibaruwa n'intoki ngo ndashaka inguzanyo avance ku mushahara ya miliyoni 16 nzishyura mu minsi 8 akarara yafashe miliyoni 16 akarara ayabikuje kuri banki u Rwanda ubwo rwaba ari u Rwanda se iyo ni imwe mu nkuru wambajije ndagisubije mu masegonda make nta n'ingaruka byangizeho ni na kimwe mu bigaragaza ubwisanzure bw'itangazamakuru nta n'ingaruka byangizeho ingaruka ni izihe ngo baragiye baravuga ngo Wasumani mu muvugi mutangaza ari n'abanyamakuru baje kumbaza ngo urabivugaho iki ntacyo mbivugaho ikizagira icyo kibivugaho ni ukuri nta mategeko abanyamakuru baje kumbaza narabiyamye narababwiye nti ntacyo mbitangazaho njyewe icyo mpagazeho ni ukuri indi nkuru nk'eshatu reka nanazivugira ahangaha gusoresha abaturage imyaka bajyanye mu isoko mu Rwanda turajya akajyana agatebo k'amateke ku isoko bakamwishyuza 100 kutese ibyo byavuyeho iya gatatu higeze gutabarizwa abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 batuye mu mudugudu wa Kinyinya batabarijwe hanyuma inzego zijyayo n'abagira neza bajyayo banifite nanashimira abashoramari barimo umugabo witwa Gatera Egide abatera inkunga niba ntibeshye Gatera Egide Petrocom cyangwa SP ni SP ukabura namwamamaje ndamaze n'umwamamaje si mujye mureka ibibi mbivuge n'ibyiza mbivuge nibyo nta kibazo se rwose amakuru nizeye yuzuye yavuye kandi cyane ni mu 2012 yasize ashinye sheke ya miliyoni 9 iyo sheke yagumye mu maboko y'uwari vice mayor ushinzwe ubukungu mu karere ka Gasabo Jabo Jean Paul akarere ka Gasabo kakoreraga Indera sheke iragenda iraryamira ngiye gusura bari abantu ikibazo barakimbwira sivyo ntabwo nabyihanganiye jewe kibazo nakibwiye nyakubahwa perezida wa repubulika ngiye muri press conference aranambwira atari ko Asumani icyo kibazo ubushize ntabwo wakivuze ndambwira nyakubahwa perezida wa repubulika muri press conference heruka ntabwo nari impari kandi koko sinari impari ahubwo yabaye ndi mu rugendo mva Uganda gucapisha Rugari ndabyibuka neza cyane samakuru mushaka si ubuhamya mushaka hari kuwa kabiri ndabyibuka turi mu rugwiro ariko ku cyumweru nyuma y'iminsi 5 uwari vice mayor ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu mujyi wa Kigali ubu ni senateri ngira ngo cyangwa ni na vice president wa Sena vice president wa Sena yarangije manda Jean d'Arc Gakuba ku cyumweru nyuma y'iminsi 5 yagiye guhagarara umuhango wo gutanga iyo sheke nguko ukuri nuko u Rwanda tugomba kuguba bya bindi byo gusoresha abaturage imyaka bajyanye mu isoko
uribaza nagiye Kirehe Gatore mu isoko rya Gatore ndabikurikirana umuturage yajyana igitoki mu isoko bakamusoresha 100 uwakigurishije bakamusoresha 100 cyangwa 200 izo gitanse zose nari nazitwaje njya mu rugwiro kuvuga iki kibazo niteguye ko umukuru w'igihugu ari bumbaze ngo ibyo wabivanye he ikibazo baragikemura cyarakemutse burundu kugira umuntu ukishyuzwa agatebo k'ibijumba yajyaye mu isoko ngubwo rero ubwisanzure bw'itangazamakuru Asumana yavugaga Asumana umva twanasoza tukazongera ubutaha tuvuga kuri cya kindi twavuze ndahari tugomba kubaka igihugu rero nibyo Asumana nazo nshingano z'itangazamakuru yabyemera atabyemera nabihakana atabihakana haba mu nzira z'inzitane ariko no kurwubaka ariko inzitane zihe izo nzitane vuga ni iterabwoba abandi batabyemera ni iterabwoba by'abantu babaheza nguni babiyemezi bari aho ngaho birirwa babeshya hano baba bari mu gihugu muri uru Rwanda ku butaka bw'u Rwanda baba bari hanze abonye numva birirwa basakuza uravuga ngo mu Rwanda nta kigenda none se kutatubwira gahunda ufite yo kuza guhindura ibitagenda noneho ngo tugukeze tukwakire noneho ibyananiranye nawe ubikore nuko bimeze Asumana arakoze cyane Asumana niyo nambaza umunyamakuru ukuze abanyamakuru dufite mu Rwanda bafite experience Asumana ariko bura nanjye nkuri inyuma yego ikiza nuko namwe singiye kuvuga ngo muzajye ikirenge mu cyanjye kuko birashoboka ko hari icyo mwaba mwarahisemo cyangwa ibyo mwaba mwarahisemo ariko icyo nabifuriza nk'abakiri batoya murwanye ikibi murwanire ikiza izo nshingano z'itangazamakuru murwanye ikibi murwane inkundura kandi murwane umukutirizo muharanira ikiza yego niho heza hejo h'u Rwanda uru Rwanda ugenze ku isi hose nta hantu uzasanga u Rwanda ni urunguru ni twe ni mwebwe mukiri bato natwe reka turacyafite imbaraga hatazagira n'uzaza kunkanga ngo ariko njya mbona abantuka ariko ngo uriya musaza ngewe nugeraho nigejeje uzaba uri umugabo uri n'umukomando bajye banabimenya ko mbabwira buri gihe nariko ko mba nabavuze kuki mutaza ngo muncecekeshe hazagira uwibeshya agere na hano Asuma reka zamwereka ko ndi umukomando nyine reka dusoze ikiganiro tugushimira Asumani yakoze ku bw'ibitekerezo bye kandi tuzagumya tugushake tukubaze ku none ubutatuzaga tukubaza ku ngingo runaka ziri mu gihugu ubibona gute hakwa kundi byo kuvuga ku maradiyo utanga igitekerezo abwiza turifuza ko twakorana nawe mu buryo bwo gutanga n'undi bitekerezo ku bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga yego turagushimiye Asumani ariko mu buryo bwo kubaka igihugu cyane kubaka u Rwanda mbere yo kubaka ibindi byose nayo ntego yacu no kwita ku bindi byose no oya ubwo Asumani ubwo bwiza idatukana buriya nta bwisanzura afite bwisanzura ni ugutukana ntabwo ari ugutukana oya ariko nanone ntabwo ari ukugenda hejuru y'amagi ngo mbwire ngo ibi n'ibi ngo ntabwo ndi bukuvuge ngo kubera ko ngo uyu n'uyu ubwo ndavuga mu Rwanda ngo uri minisitire ngo uri meya ngo uriya ngo nuwo kwa kanaka ngo uriya ngo nafandi oya byumvikane bityo kandi muzabikotinge gutya yego nta kibazo uzakora amafuti uzasuzugura umuntu umunyarwanda cyangwa undi uwo ari we wese uzarenganya umuntu witwaje icyo uri cyo Asumani rugari Asumani niyo nambaza jewe ntabwo tuzacana uwaka rwose nzakuvuga kandi nzakwamagana yego urakoze cyane Asumani abashaka rero kusura ikinyamakuru cya Asumani ni wawa akadomo rugari akadomo net nimero ya telefone ni 0782 64 67 67 wakongera ukayisubiramo 0782 64 67 67 iyo nimero ya Asumani ku bakeneye ko abakora ubuvugizi cyangwa se bakeneye kwamamaza kwa Asumani kuri rugari.net umwanya n'uwanyu naho ubutaha nukuri turiteguye kubakira kandi namwe turabashimiye nka Bwiza TV
byiza.com nibyo namwe umusanzu wanyu ni nyamibwa mu kubaka iki gihugu cyacu cy'u Rwanda cyizerega igihugu cyiza. Yego cyane, murakoze namwe.